Nyagasani Yezu, nizera ko uri muzima mu isakaramentu ritagatifu ry'Ukaristiya. Ndagukunda kurusha byose kandi nyotewe no kukwakira muri njye. Nubwo ntashobora kuguhabwa mu isakaramentu ritagatifu ry'Ukaristiya, ngwino uze mu mutima wanjye nguhabwe mu buryo bwa roho. Nkwakiriye nk'aho nguhawe muri Ukaristiya kandi ume guhorana nawe wese. Niwemere ko njya kure y'amaso yawe. Amina.